Ndashaka kubabwira gato rero no kubereka video muraza kuyikurikira yose muyirebe mwumva amagambo gitwaza yavuze ariko reka mvuge amwe mu byo yavuze ndashaka kugira ngo nyibereke muyikurikire namwe murebe munumve ibintu yavuze abisilamu abahindu n'abahindi bazaja mu ijuru igihe bakurikije amategeko yose yabagengaga ntibayice naho ubundi biragoye ko navuga ngo Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo nta uzajya kwa data tamujyanye ko iyo nzira bayicamo ngo bagere mu ijuru oya ahubwo bazakirwa urubanza n'amategeko yabo bemera aha rero nkahita vuga ngo rero turekere kuvuga ubutumwa bwiza kuko apostle gitwaza arumvwa n'umuntu abantu bakurikira ari benshi kandi bakumva ko ibyo avuze ari ukuri none umuntu utigwa kwerekana ko Yesu atakiriwe nzira n'ukuri n'ubugingo wenyine akerekana ko hari izindi nzira zizageza abantu mu ijuru ubwo ni ukuvuga ngo twese tuvuge ubutumwa bwiza tukabwira abantu ko Yesu ari we nzira ukuri n'ubugingo tubihagarike rero tubyiborere nawe kandi nabyiborere gufata igitabo cyitwa bibiliya cyuzuyemo Yesu gusa kuva mu itangiye kugira ngo byahishuwe ni Yesu uvugwa ababishopu mwemera gitwaza mupari kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mwemere ko amadini yose aba yarimo bazajya mu ijuru ni igihuza amadini yose ushyizemo Islam ushyizemo Hinduism Judaism Buddhism amadini yose ya gipagani ari hano muri Afrika ndetse no muri Aziya yandi amadini ya gikristo byose hamwe n'impamvu nta mupasteri nta mubishop nta apostle watinyuka na gato kuvuga irindi dini ngenzi rye ngarivuge nabi ahubwo agaragaza ubwiza bwaryo akagaragaza uburyo rikora neza iyo turebye twebwe tukareba mwiyereko Imana yaduhaye kuko turayishurira Imana ikatwereka ibihe uko bimeze aho bigeze ikatwereka umwijima turi kwinjiramo wicura burindi mureba mu Rwanda ibi by'indangamuntu nshyashya igiye kuza iyi ndangamuntu nagiye gukora kandi kuko bavuga yuko noneho abatoteza gitorero ni abakuru b'amadini akaba ari bo bateranya itorero na leta ubundi dini ni imihango ni uruhurirane rw'amabwiriza abantu binjiramo bakayeremamo inzira yo gushaka imana ariko iyo ari itorero ntabwo ari abantu bashaka imana kuko gushaka imana bisobanura kuraguza ahubwo ni imana ishaka abantu ikakwihishurira ubwayo nibyo bita christianisme niryo torero imana irakwihishurira munega amatwi ibintu 17 bigaragaza idini ibintu 17 bigaragaza itorero idini ryatangiriye mu ijuru itoro naryo ritangirira mu ijuru se w'idini ni satani se w'itorero ni imana idini ribitse ikinyoma itorero ribitse ukuri idini rivuga ikinyoma itorero rikavuga ukuri idini rirwanya ukuri itorero rikarwanya ikinyoma idini rivuga ko ukuri kose kudakwiriye kuvugwa itorero naryo riti ukuri kose kwiriye kuvugwa idini rirwanirira ikinyoma itorero rikarwanira ukuri idini rifite abantu barigize kandi barihagarariye hano mu isi itorero naryo rikagira abantu barigize kandi barihagarariye mu isi idini ni igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi itorero ni igiti cy'ubugingo idini rirwanya abantu bose bavuga ukuri itorero naryo rikemera kurenganywa n'idini rizira ukuri idini ryifashisha ubwenge bw'isi mu kwamamaza ubutumwa bwiza itorero ryifashisha ubwenge bw'ijuru mu kwamamaza ubutumwa bwiza bw'imana idini rifite ubwibone no kwishyira hejuru itorero ryicisha bugufi idini rivanga ukuri n'ikinyoma itorero rikavuga ukuri konyine idini ni inzira ngari itorero ni inzira ifunganye idini ni urupfu itorero ni ubugingo idini ni inzira igana ikuzimu yo kurimbuka itorero ni inzira igana mu ijuru y'ubugingo buhoraho icyo kibazo ntabwo njya kugitindaho ndakivuga muri aya magambo amadini ubwayo ashingwa na satani dore uburyo satani ashinga amadini niyo mpamvu tubwira abantu indi nzira nshya itari iyi dini ni inzira yo kwihana no kubarirwa ibyaha mu izina rya Yesu nshuti z'umusaraba turi kujya ahantu hakomeye turi kujya ahantu habi abantu muri mu madini ya gikristo ni mukanguke mutega amatwi twumva ubutumwa bwiza kuko abayobozi b'amadini bamaze kwihuza na leta z'isi icyo ni icya mbere icya kabiri abayobozi b'amadini ya gikristo bamaze kwihuza n'amadini yose gipagani itangazamakuru riraparitisipa cyane mu kwamamaza ibikorwa byose bya satani ndetse n'imvugo ya satani ibintu byose by'iterambere rya antikristo itangazamakuru rirabyamamaza cyane hari pasiteri Charles wo muri ADEPR nawe wayoboye iyo gahunda kwirimbi uyu muntu witahiye yarapfuye baramushyinga bagiye ku gituro cye madamu Theogene Inzauke wa mwuka mukiza gaturika wo guhamagara ibintu by'abazimu byo guterekera bamaze kwinjira muri ADEPR barahagararira abantu bajya ku bituro bakajya kuvugana n'amafoto y'abapfuye aryo ngo Sheri umuntu wapfuye ngo Sheri ngo bya bindi wasize wa murimo wasigiye ngo ndawukomeje message ku mugore wa pasiteri Theogene Inzauke witahiye ukajya uterwa n'umuzimu kandi akaza mu ishusho y'umugabo wawe pasiteri Theogene umunsi watangiye guterwa n'uwo muzimu
uzahahamuka uzagira ubwoba kandi ntabwo ari umugabo wawe uzabugarutse kandi nta wundi agakiza kabonerwamo kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo keti izina rya Yesu uwizera uwo mwana ababonye ubugingo buhoraho ariko utumvira uwo mwana ntazabona ubugingo ahubwo umujinya w'Imana uguma kuri we Edini religion is the opium of the people Edini n'urumugi kuri rubanda Azawa fitingororano yo guhema buri wese guhana n'imirimo yo kurenga no kwise nawe nshuti yanjye azakwandikikamba reka nongere ngusuhuze kandi mwifuriza amahoro y'Imana wowe ubana natwe ukurikira ubutumwa bwiza butambuka kuri Iron TV shakiro ry'ubutumwa bwiza bw'Imana turasuhuza mwebwe mwese muri mu bihugu bitandukanye duhereye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda turasuhuza abanyarwanda mwese mu mpande nyizi igihugu amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba n'iburengero bwaryo ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali mwese mugubwe neza abajya badukurikira turasuhuza rero abanyarwanda bari mu bihugu bitandukanye bya Afurika turasuhuza diaspora abandi bari ku migabane yindi ikurikiyeho mugabane w'Uburayi Aziya ndetse na Amerika na Oceania mwese mubana natwe kandi mudukunda natwe turabakunda kandi icyo twifuza nuko mu gihe tutabonaniye mu isi twazahurira mu ijuru kuko icyo ni cyifuzo duhorana imisi yose niyo mpamvu turwana ishyaka ryinshi tukarwana kugira ngo turebe ko twageza ku bantu b'Imana ubutumwa bwiza hanyuma tuzahurira mu bwami bw'Imana ya rero Imana ibaho umugisha amazina yacu uko bisanzwe nitwa Jean-Luc ikingeneye nk'abandi misioneri uyu mwanya mwiza rero turashimira Imana kuko yongiye kutwemerera kuboneka imbere ya kamera ya Iron TV turasaba rero umuntu dukurikira ubwambere gukora subscribe kugira ngo ukomeze kubana natwe buri munsi ibiganiro uko bigeze kuri channel ugibona notification hanyuma ukurikira ubutumwa bwiza abantu benshi bamo barahemboka turi kwiga bibiliya kuri Google Meet tashaka no kubizana kuri Iron TV kugira ngo bibe live hanyuma abantu bafite ibibazo bitandukanye kwirebana n'urugendo rujya mu ijuru n'agakiza ndetse n'imibereho ya buri munsi ducamo kuri dushobora gukiranuka kandi tubayeho muri iyi si dushaka ubuzima cyane ko ibihe tugenda twinjiramo ni ibihe bibi bikomeye nongere mvuge ngo bikomeye kuko ntabwo aho tujya ari heza aho tujya ni habi cyane ko naho tuvuye naho atari heza naho hari habi niyo mpamvu dushaka gushyiraho gahunda ya biriya biganiro bine dura tubabwira ikiganiro kitwe gihe cyanjye gitambukanye inyigisho z'ibyahishuwe kugaruka kwa Yesu ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu ndetse n'imibereho y'ubuzima bugendanye n'ubutegetsi buri hano muri iyi si n'uburyo Satani ariko bwifasha kugira ngo arimbuze abantu ndetse n'amadini akaba ari kubanyuramo kugira ngo arimbuze abantu benshi ikiganiro cya kabiri n'ikiganiro cyitwa dusengane ni ikiganiro twigishamo ibintu bijyanye no gusenga aho twigisha abantu ku buzima bw'umukristo akwiriye kubaho asenga yiyiriza ubusa impamvu itora mubona arimo kugenda rigera aha hantu ukabona rigenda risubira hasi mu by'umwuka nuko yaba abayobozi bayoboye aya madini ya gikristo barananiwe kandi kera bakiri bazima itoro ryari rimeze neza turavuga eglise lokale aya maroko churches ariko ntabwo tucyita amatorero yamaze guhinduka amadini turimo gutegura iki kiganiro cy'ibyahishuwe cyane ku gice cya 14 icya 17 n'icya 18 aho tugomba gusobanuramo ibi bintu umugore uvugwa ari nawe maraya ndetse na Babuloni ikomeye akaba ari nyina wa maraya kandi nyina w'izina byo mu isi ndetse n'inyamaswa ihetse uwo maraya niho tuzasobanura ibintu tubereke ukuntu amadini ya gikristo cyangwa se kambiyeta amatora ya gikristo uburyo batangiye ari amatorero bakaza guhinduka amadini kuko bene data nshaka kubabwira ngo satani afite strategy nyinshi zo akoresha kugira ngo agushe abantu batagira ingano kandi anyuze mu madini yacu tubamo yitirirwa ko ahagarariye Kristo mu isi kandi akagaragaza ko Yesu ari we mutwe w'ayo madini cya
cyangwa se wayo matorero ariko tuzi ko bibiri ivuga ko Yesu yasize itorero rimwe mwisi Yesu ntabwo yasize amatorero yasize itorero kandi nanagaruka mu bwiza bwe azagaruka aje gutwara itorero ntabwo azaza gutwara amatorero iyo tuvuze amatorero rero turavuga izi za kominote tubona ziri hano mwisi ababuyihaye amazina atandukanye so rero Satani arimo kwifashisha ya yose yaba aba batangira amatora ya Kristo akaba yarahindutse amadini ya Kristo hakaba noneho na madini nayo afite izindi nzira camo kandi bakemera ko ayo madini azabageza mu ijuru urugero ni nka Islam kabiri nandi madini yo muri Aziya mu bihugu bitandukanye harimo za Hinduisme Buddhism Judaism ndetse n'ayandi madini atandukanye tutiriwe tujya kurondora ayo ni amadini nayo yemera ko azagera mu ijuru ariko inzira abo bantu bacamo itandukanye niyo abizera Yesu bacamo kuko Yesu ni ubereye itorero umutwe naho ayo madini afite abandi bantu bayabereye umutwe urugero nka Islam Islam umutwe wayo ni Muhammad uva ufashe Islam kavanamo Muhammad itumenya ngo Islam ni igihari ufashe ababuranam nabo bashaka kugaragaza ko bemera Yesu ko ntibamwemera ukavanamo Branham ntabwo ryaba ari idini ntabwo ryaba ari kiri idini rizima kuko bavuga yuko kugira ngo ugere kuri Yesu ugomba kubanza guca kuri Branham ufashe abamorumo ukavanamo Joseph Smith ubwo ni ukuvuga ngo birarangiye ntabwo idini y'abamorumo ibigihari hari amadini menshi rero tubona ufashe katolike ukavanamo Bikira Mariya ukavanamo Bikira Mariya ukavanamo n'abatagatifu n'ibindi byinshi bo bafite ibintu byinshi by'imyuka mibi bagenderaho ariko uvanamo Bikira Mariya ukavanamo Ishapuri ukavanaho abatagatifu bari abasengwa ntabwo dini kizagatulika yabigihari nyamara bibiri igaragaza ko Yesu ari we mutwe w'itorero abantu bose bagaragaza ko bizera iki gitabo Bible abo ngabo bakifashisha kugira ngo bayobore abantu mu nzijya mu ijuru bagomba kuba bemera ko Yesu ari we mutwe wabo kandi ko ibintu byose bikorwa biturutse kuri we nta kindi kintu kitambitsemo hagati kibasha kubageza kuri Yesu kubera ko Yesu yarivugiye muri Yohana 14 murongo wa mbere kugeza ku mwaka 6 aho yavuze ngo nimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere mu rugo rwa Data ari amazu menshi kuko iyaba adaharimo mbabwiye ko ngiye kubategura hanyu kandi ngo ngiye kubategura hanyu nzagaruka majyane wanjye ngahondi na muzabe Tom aramubaza ngo Data hujya ntituwazi ngo kandi inzira twabirwa ni cyangwa ati Tom nabanye namwe igihe kingana gitya none nturamenya Data nta nubwo uramenya jyewe Toma umbonye wabonye Data ati kandi nijye nzira ukuri n'ubugingo nta ugera kwa Data nta mujyanye so rero ni ukuvuga ngo Yesu ni wonyine tunyuraho tujya mu ijuru kuko abantu bivuga ko bemera Bibiliya mwumva ibintu bibiri ngiye kubabwira bikomeye ni ukuvuga ngo hari inzira Satani ari gukoresha kugira ngo arimbuze abantu batagira ingano inzira ya mbere ni inzira y'amadini amadini ya Gikristo yose yatangiye abagiye bayatangiza bamwe bagaragaza ko ari bazima cyane ko abayatangije bari bazima ariko abo bagiye babyara kubera ko bagiye bafatwa n'irari ry'iby'isi no kurwanira icyubahiro byarangiye bafashe iyobokamana icyo bita theokarasi iyo bavuze theokarasi ubundi ijambo rikomoka kuri theos theos bisobanura imana noneho rero bavuze theokarasi bashatse kuvuga ngo ubutegetsi bw'imana bafashe ubutegetsi bw'Imana babuhuza n'ubutegetsi bw'abantu aribyo bita demokarasi ku buryo theokarasi cyangwa se amadini ya Gikristo leta iramutse itifatanyije nabo babumva badahagaze neza kuko abayobozi bahagarariye ayo madini hari uburyo bashatse gufata ibintu by'Imana ngo bivangemo na politiki cyane ko abayobozi bahagarariye ayo madini bashaka kuba abanyapolitiki yewe bigize n'inshuti z'abanyapolitiki no muri gahunda zose za politiki z'isi baba bashaka kuzibonekamo ngo banagiremo ijambo
niyo hagize umuntu bahohotera bahita bitabaza aba polisi bakomeye cyangwa gisekare cyangwa abasekare bakomeye kugira ngo uwo muntu bamubohe. Aho hantu rero byahise birangira ko icyari itorero cyahise gihinduka idini, kuko bavanze iby'iyobokamana ndetse n'ibya politike za hano mu isi. Icya kabiri ni uko amadini ya Gikristo yose bamaze kwibumbira hamwe, yaba ayayobye yaba ayari mazima, byose babibumbiye hamwe icyo twita ngo ni ekumenizimu. Ngira ngo ikindi kintu muzi, ejo bundi bagaragaje icyicaro gihuje ayo madini yose ari hano ku isi ya Gikristo ndetse na gipagani. Ni ukuvuga ngo kiri hariya muri Abu Dhabi muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, ndaza kubashyiraho ifoto yacyo muyirebe, ndetse n'inzu yabo bubatse iteye nk'inzoka ya kobra, inzu bagomba guhuriramo. Baherutse gutaha icyo cyicaro, papa yari ahari, inshuti z'Imana, yagiye kugira ngo afungure icyo cyicaro. Ni igihuza amadini yose, ushyizemo Islam, ushyizemo Hinduism, Judaism, Buddhism, amadini yose ya gipagani ari hano muri Afrika ndetse no muri Aziya yandi, amadini ya Gikristo byose hamwe. Hanyuma bavuga ko gihagarariwe n'amadini atatu: Islam, Judaism ndetse na Catholic. Judaism ihagarariye ari amadini yose yo muri Asia, harimo Buddhism, Hinduism n'andi nashaka kurondora ngo nzayarangize. Hanyuma Judaism ihagarariye abo bose ndetse n'andi madini yose gipagani yose agira imihango yose ya gipfumu. Hanyuma Catholic ikaba ngo ihagarariye ibirebana n'iyobokamana rizima, ubukristo. Hanyuma Islam yo ni idini y'ukwayo, murayizi ko ni idini ridafite ibindi bintu ryivangamo riri hano kuri iyi si. Noneho ayo madini rero ni yahagarariye amadini yose ku isi. Icyicaro cyari watswe, iyo ni ekumenizimu yandi yo mu rwego rwo hejuru, hari icyicaro kibahuza. Niyo mpamvu nta mupasiteri, nta mubishopu, nta aposto watinyuka na gato kuvuga irindi dini ngenzi rye ngo arivuge nabi, ahubwo agaragaza ubwiza bwaryo, akagaragaza uburyo rikora neza. Niyo baha umuntu ngo yigishe maho ngaho, ntabwo yemerewe kwigisha ngo abe yakura kuri irindi dini nk'uko mutwumva tubivuga. Ubu niyo mpamvu twe twagiye kuri tere amadini tuyavamo, ko amadini ntabwo ari kwemera ukuri. Ukuri barakwanze ntibashaka kukumva. Kandi kitubabaza bene data ni uko namwe mudashaka kumva ukuri. Uzi ko Imana iri gusohora abantu bari barafunzwe iminwa n'amadini, ahubwo babafunze iminwa bagakomeza kubeshya abayoboke babo kugira ngo babagumane. None Imana iri gusohora abakozi nyabakozi kugira ngo bajye kuri tere barangurure bavuge. Ubu twarasohotse, ari n'abandi bari gusohoka kuri Ayalone TV ndetse n'abo duterana kuri Google Meet buri munsi. Duterana buri munsi twiga Bibiliya, tubazanya ibibazo dusenga. Turi mu masengesho y'iminsi 30, uyu munsi ugeze ku munsi wa 22. Amasengesho yo kwiriza ubusa, aho turya rimwe ku munsi mu minsi ine mu cyumweru, iyindi minsi atu muri icyo cyumweru tugafata icyo kunywa cyonyine. Tugeze ku munsi wa 22 duterana buri munsi, ifite ibyifuzo bitanu turi gusengera bikomeye. Icyifuzo cya mbere ni Yesu wowe wakiduhaye, wagiha itorero, dusabwa kugikora, kandi ko ibihe tugezemo birakwiriye ko Imana ibikora. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka, ibice 10:2. Ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake, nuko mwinginge nyiri ibisarurwa kugira ngo yoreze abasaruzi mu bisarurwa bye. Icyifuzo cya mbere turi gusengera ni uko Imana ihagurutse abasaruzi bazima, kuko iyo turebye twebwe tukareba mu iyereko Imana yaduhaye, kuko turayishurira Imana ikatwereka ibihe uko bimeze aho bigeze, ikatwereka umwijima turi kwinjiramo w'icuraburindi. Mureba mu Rwanda ibi by'indangamuntu nshyashya igiye kuza, si mu Rwanda honyine. Iyi ndangamuntu nayo igiye gukora akantu, kuko bavuga yuko noneho n'umwana w'uruhinja ukivuka agomba kuba ayifite, kandi bagomba gufata ngo ibirebana n'ibimugize byose bikajya muri iyo ndangamuntu, ku buryo ngo nuramuka utaye iyo ndangamuntu noneho bazayigushyira mu mubiri, ntabwo bazayiguha mu ntoki. Nuyita izahita ijya mu mubiri wawe, bazayifata noneho bayishyira mu mubiri wawe. Ibi byose bikaba byerekeza kuri ya microchip. Beneda, aho turi kwinjira ni ahantu mu mwijima, kandi ahantu mu matanwa, mu mfunganwa ikomeye cyane, bisaba ko abana b'Imana tuba twambaye
dufite umwuka wera tukaba twifurebye bikomeye cyane kuko natwe abana b'Imana b'ukuri tugiye gutotezwa na za leta z'isi tugiye gutotezwa n'abanyamadini bifatanyije na za leta z'isi kubera iki rero kubera ko hari ibimenyetso bigaragara niba tubona yuko amadini yose yamaze kwibumbira mu kintu kimwe cyo twita ngo ekumenizimu hakaba hategerejwe umwami umwe ari w'antikristo uzaza kugira ngo ariwe uhagarariye amadini yose ubu uyu munsi ubihagarariye ni papa akaba ariwe w'umukiciro akaba ariwe uri mu mwanya w'antikristo ariko ari antikristo ari nawe wamuhaye uwo mwuka umukoresha umwuka papa akoreramo ni umwuka w'antikristo antikristo arahari rero agomba kwigaragaza kugira ngo ari uhagarariye icyo kintu kimuza amadini ariko ibi ngibi mwitonde bifite igihe bizabera uko ari abantu bahita bavuga ngo bizaba ngo itora ikiri mu isi no antikristo bari baramutegura neza ngo azaza asanga ibintu bimeze neza ariko ntabwo gutya kumugaragara ashobora kuboneka kubera ko itoro rya kristo rirahari turahari dufite amaso abona y'umwuka dufite amatwi yumva ijwi ry'imana dufite igitabo cyitwa bibiliya ariryo jambo ry'imana ritavangiye ibyo bintu byose bikora natwe dufite umwuka wera twuzuye mwemu yera twumva ijwi ry'imana gutya niyo mpamvu tutivanga n'abisi ngo mubone twivanga mu bitwa ngo nabavuga butumwa n'abahanuzi barimo kwirirwa batukanira ku ma social media ngo ni ba apostle ngo ni ba bishop barirwa batukana bazanye ibintu byo kuvuga ngo bara ngo barimo gukora ubushakashatsi ngo barashyira ngo kuri hanze ngo baramene imiceri ibintu birirwamo kabona n'ibidafite funa ruguru biriya bigaragaza umuntu utari kumwe n'Imana Imana yaduhamagaye twumva ijwi ryayo riratuyobora turerekwa twerekwa ibihaho bigeze dufite ibyanditswe byera birushaho kudukangura cyane rero aho turimo kujya ni mu mwijima ni mu matanwa ni mu n'ahantu mwicuraburindi aho abana b'Imana b'ukuri bagiye gutotezwa kandi twebwe uko turi kubabwira byaratangiye bari kudutoteza dutotezwa n'abanyamadini kandi mutegeye ngo abandi badutoteze kuko amadini yamaze kwihuza na leta z'isi kandi leta z'isi nazo zamaze kwihuza na sisitemu iyoboye isi ya Satani amabwiriza zigenderaho zose ni amabwiriza Satani abaha tuhora tubabwira ko hari umuryango ukomeye hano ku isi umuryango w'abafirimaso uyu muryango w'abafirimaso abafirimaso ni umuryango w'abantu bitwa inyamaswa abantu bari hano muri iyi si kandi bakora na Satani mu buryo bumwe ndetse no mu buryo bundi ubwo uwamenya n'ugutamenya bafite ibikorwa bigaragara byiza bimwe na bimwe ariko bakaba bafite ibindi bikorwa byabo bakora mu ibanga ndetse bahabwa na shebuja wabo ariwe Lusiferi cyangwa se Satani bakagira noneho abanyabwenge b'initi bize bo bigishijwe n'abafirimaso bitwa Illuminati Illuminati ni abanyabwenge bw'isi baminuje kubirebana n'isi babo bafirimaso Illuminati rero ni abafirimaso hakaza abajeziwiti aricyo gisirikare cyo kwa papa kirwanya ukuri ku jambo ry'Imana rishaka kugira ngo kigarure abantu bose bagaruke muri kiza gatolika abaprotestanti bose bagaruke mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko gatolike ari idini yashinzwe na Satani kandi kaba ariyo gicumbi cy'imyuka mibi yose y'abadayimoni iy'abaruzi iy'abapfumu iy'abadayimoni Eglise Catholique Kiliziya Gatolika yihaye izina ritari ryayo ntabwo ari itorero ni igicumbi rero abajezuwiti rero ni igisirikare cyatoranijwe gishaka kugarura abantu bose bakijijwe ngo basubire mu myemerere n'imyumvire ya Kiliziya Gatolika niyo mpamvu nubwo batabasubiza ngo bajye gusengeramo ariko baraza bakivanga mu torero ya gikristo bakinjira mu madini ya giprotestani ubundi bagashaka uburyo babazanamo inyigisho zitarizo kandi abo bantu baje ntiwamenya ko aribo wajemo baza bafite ubutunzi bafite amafaranga barize ni abafilozofe ni abagoronome ni abantu bize siyanse ni abantu bize ibintu byinshi mbega bafite ubumenyi bukomeye cyane iyo rero aje agahita yigira nk'ukinjijwe mu idini yabo kuko abanyamadini ari injiji bashaka amafaranga yo gushaka Yesu yapfa kuba mubonye amafaranga akamubonaho ubujijuke bw'isi
arahita musenya kama upasera kamuzamura we rero rica bashaka ni ugutanya gucengeza inyigisho za kizagaturika muri ayo madini kandi mu buryo utapfa kumenya uburyo utavumbura nuko bameze none rero hari abafirmaso hari iliminati hari abajesuit hari abaroze kuru hari noneho rero n'umuryango wabibuye ari wo gikoresho no kiyo miryango yose kuko abafirmaso bahabwa amakuru satani bigererayo bo bagira kwa Lusiferi bagabwa amakuru yuko isi igomba kuyoborwa mu bya politiki ndetse nuko bagomba kwinjira amatoro ya Gikristo mu madini hose bakazanamo indi myumvire yindi n'izindi ngisho z'ubuyobe yabizo z'ubuntu butangaje bakabwigisha uko butari yaba prosperity inyigisho za prosperity gospel zishingiye ku byisi gusa kirago murabibona ku mugabo witwa Gitwaza ari nawe nshaka kubabwiraho uyu munsi basobanura amadini basobanura n'ukuntu Gitwaza ari muri kategori cyangwa se asa nk'uhagarariye ari ya madini yose mu gihugu cy'u Rwanda ndetse byaba na ngombwa akaba ari no muri Afrika murabizi ko hari hamaze iminsi giterane cya Afrika haguruka buri gihe kibangaruka mwaka kibera Kigali ahantu hitwa Igiheka niho agiye gushyira icyicaro cye cya Zion Temple Gitwaza ni umuntu uhagarariye iyobokamana rindi ritari iyobokamana rizima ku muntu ureba kuri usobanukiwe mu buryo abantu batamenye urugero ndaje ndubahe iki giterane kigarukamo inyigisho buri ngaruka mwaka zigeze kuri zirindwi kandi bakifashisha igitabo cy'ibyahishuro Yohana igice cya 17 umurongo wa 9 ndetse n'uwa 10 ahagaruka ku kintu cyitwa imisozi irindwi iyi misozi irindwi akagaragaza uburyo ngo yari yitorero ni ukuvuga ngo abanyetorero abakristo nibo bagomba kuba bayifite ari iyabo ngariko ngo tuza kurangara itorero rirarangara mu kurangara kwaryo ngo satani iyo misozi arayidutwara agasobanura ko rero buri wese agomba kumenya umusozi ariwo kandi akawufata kuko satani atawutwara icyitorero ubwo ni ubutumwa bwa prosperity gospel ubutumwa bushingiye kugundira iby'isi kugeza igihe unabipfiriye hari ijambo Yesu yavuze ahangaha arivuga hano mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo Yesu nyirubwite nyiritorero waritangiye mu isi yavuze ijambo rikomeye mu mbabare muryumve bene data nituvuga ibintu mujye mu byumva cyane ibice bitandatu murongo wa 24 yaravuze ngo nta ucyeza abami babiri kuko yakanga umwe agakunda undi cyangwa yaguma kuri umwe agasuzugura undi umva umurongo nashakaga aravuga ngo ntimubasha gukorera Imana n'ubutunzi uyu ni nyirubwite ubivuze arabibwira itorero arabibwira intumwa agiye gutuma mu isi arabibwira abantu bazatoranyirizwa gukora umurimo we Gitwaza ari muri kategori yo kuvuga ko ari intumwa na aposto Gitwaza mu byubahiro bye ni apotre Gitwaza ni intumwa y'Imana none Yesu ari kubwira intumwa ze ngo nta ucyeza abami babiri kuko yakunda umwe akanga undi cyangwa se yakorera umwe agasuzugura undi aravuga ngo ntimubasha gukorera Imana n'ubutunzi ni ukuvuga ngo aba bami bavuzwe ni abami babiri hari umwami witwa isi hari umwami witwa ubutunzi Yesu abishyize mu kintu cyitwa umwami hakaba noneho rero n'umwami witwa Imana aravuga ngo ntimushobora gukorera Imana mu gihe mufite inyota y'ubutunzi none iki giterane cya Afrika haguruka Gitwaza yazanye kiba ngaruka mwaka mu Rwanda kigatumiramo abantu b'initi bize bafite ubwenge bw'isi baturutse mu bihugu bitandukanye byo ku isi bihugu bya Afurika ibihugu by'uburanda za Aziya za Nigeria za Togo za Burkina Faso hehe na hehe hose za Kenya za Uganda haturuka abantu bakomeye abatunzi ku by'isi bafite amafaranga menshi agafati icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri ari kwigisha abantu gushaka ubutunzi iyo misozi irindwi rero agarukaho ni iyihe
Musozi wa mbere avuga ko ari education, wa kabiri ni itangazamakuru, wa gatatu ni politiki, wa kane ni ubucuruzi, wa gatanu ni imyidagaduro, wa gatandatu ni umuryango, wa karindwi ni iyobokamana. Akavuga ko ngo iyi misozi yose yari yacu twebwe abizera, ariko kuko kurangara Satani arayidutwara. Noneho semina bakora mu byumweru bibiri niyo kubwira abantu ko niba uri umucuruzi, ewana injira mucuruze kweri, wirukanke isi yose uyirangize ube umutunzi muri uru rwego. Akavuga ko niba uri umunyapolitiki, iyo politike ijyemo yinjiremo, wongere uyinjiremo ngo wigendamo gake, yimariremo yose. Akavuga ngo niba uri umwarimu, uburezi bwawe bukore neza, ibi byose arabyinjije. Niba uri ukora ku itangazamakuru, kaba uri umukozi w'igitangazamakuru runaka cyangwa ari icyawe, tanga amakuru wirukanke hose ugende. Mbega ukumva ni ikintu cyakabaye nka semina yo kwigisha abantu kwiteza imbere mu buryo bw'umubiri. Ariko ikibabaje, yafashe igitabo cy'ibyahishuwe, ubuhanuzi, ubuhanuzi yisomye ibyahishuwe 22 igice cya 22 umurongo wa 10, reka dusome umurongo wa 18. Umva wese amagambo y'ubuhanuzi w'igitabo, ndamuhamiriza nti ntihagire umuntu uzongera kuri Imana izamwungiraho ibyago byanditswe muri iki gitabo, kandi ntihagire umuntu ukura ku magambo y'igitabo cy'ubuhanuzi Imana izamukura ku mugabane wa cya giti cy'ubugingo no kuwa rwa rurembo rwera byanditswe muri iki gitabo. Uzi gufata igitabo cy'ibyahishuwe ugafata ibikirimo ukabishyira mu mubiri. Kuki byitwa ibyahishuwe? Ibyahishuwe ubuhanuzi burimo ni ubuhanuzi buri symbol, ni ibimenyetso bifite ikindi kintu bishaka gusobanura. Noneho gufata iriya mitwe irindwi ikaba imisozi irindwi, ukaba abami barindwi mu byahishuwe 14 umurongo wa 9 nk'uko twabaye babwiye, yafashe iyo misozi, iryo jambo imisozi, aba ari ryagaragaza ko imisozi ari iyo ngiyo tumaze kubabwira irindwi. Kandi hariya mu byahishuwe bavuga ngo ni imisozi irindwi, ikaba abami barindwi, ikaba noneho n'imitwe irindwi inyamaswa. Ni ukuvuga ngo Imana yabivuze mu buryo butatu kugira ngo hatazagira umuntu ugira ibyo ahimba ngo abeshye. Yaravuze ngo ni imitwe irindwi, ikaba imisozi irindwi, ikaba abami barindwi. Kugira ngo byumvikane, itangiye yitwa imitwe. Imana irongera ivuga ngo ariko nubwo ari imitwe, andi irindi zina ryayo ni imisozi irindwi. Iravuga ati nabwo ntabwo byumvikanye, ni n'abami barindwi. None aba bami barindwi bahindutse imisozi, education, itangazamakuru, ubucuruzi, imyidagaduro, mujye gukina imipira rwose, mukora amasiporo n'ibindi n'ibindi, mu muryango iyobokamana ryo wenda reka tugiworere kuko naryo arishyiramo. Ariko nabwo iyobokamana avuga ugiye kwitegereza ubona atari iyobokamana rya nyaryo, irya nitwoze tubabwira ekiminizi, uruhurirane. Kuko ndashaka kubereka Gitwaza imwe muri video yavuze, avuga amagambo aremereye kandi ni umuntu ufite ijwi ryumvikana ku isi. Ni mpamvu bene data mukwiriye kuba maso cyane, kuko hari umuntu ufite ijwi ryumvikana. Uyu mwene data rero Apostle Gitwaza arumvwa cyane ku rwego rw'isi. Urebye icyo giterane cya Afurika haguruka abantu babahari, imodoka ziba nawo ziparika. Umuntu wumvwa gutyo rero kujyana abantu mu ijuru biroroshye cyane aramutse ari mu muhamagaro wa nyawo, ariko kandi no kurimbuza abantu biroroshye cyane agahita bajyana gihe no mukana agatwara abantu benshi. Tuributsa abadukurikiye yuko dufite igitabo cyitwa Ukuri Nahishwe. Buri muntu wese arasabwa kugira ngo akurikire ubutumwa bwiza. Iki ni igitabo kirimo inyigisho za eskatoloji, inyigisho z'iminsi y'imperuka. Kandi magambo dusobanuramo ibintu byinshi, haba kubirebana n'imyemerere niho muri iki gihe y'amadini, haba kubirebana n'ubuyobe n'inyigisho zipfuye ziri mu madini mu minsi y'imperuka, yaba ibirebana n'imikorere ya Antikristo uko yakoze. Kigizwe n'ingingo 12 zirebana n'ibihe by'iminsi y'imperuka, harimo ibyo kuzamurwa kw'itorero no kugaruka kwa Yesu, ubutegetsi bwo mu isi uko bugomba gukora muri iyi si n'iherezo ryabwo. Dusobanura iby'intambara ebyiri zivugwa mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana igice cya 16, havugamo intambara yitwa Harimagedoni. Igice cya 20 havugwamo intambara yitwa Gogi na Magogi.
izi ntambara byitwa zisobanuye uko zigomba kuba nigeze zabera biri muri kitabo kitwa ukuri nayijwe tuvugamo ibyo kuzamura kwitora kurwa mwisi tugasenya igisho z'abatumwe do Jehova zayobeje abantu benshi zivuga isishya zikagaragaza ko mwijuru hazajya ibihumbi 144 gusa tukerekana mu kitabo cy'ibyahishuwe uko itoro ryose rizasesekara mwijuru nuko isi zarikura mwisi tuvuga iby'ingoma y'imyaka igihumbi itoro rizima muri isi tukerekana nyuma y'ingoma y'imyaka igihumbi uko bizagenda tuvuga ibyo kubaho kwa satani mu gihe kingana n'imyaka igihumbi ibi byose birimo aha tuvuga ibi ubutegetsi bwo mwisi uko buzasoza hano havugwamo ibirebana n'imibabaro ikomeye y'abisirayeli icyo bita grande tribulation umubabaro ukomeye ku bisirayeli ubwo bazaba basoheweho nanone ibyo bisabiye igihe bicaga yesu babwiye pilato ngo amaraso ye azatubazwe n'urubyaro rwacu n'abazadukomokaho aya maraso aracyababarwaho kugeza igitoro zavira mu isi kuko bwa mbere amaraso yabo yamenetse mu kinyejana cya mbere amenywa n'uwitwa Titusi umuhungu w'umwami w'abami witwa Vespasiye wari uyoboye ubwami bw'abaroma yishe abayuda benshi aribwo asenya Yerusalemu abayuda batatana ku isi yose igihugu cya Isirayeli gihanagurwa ku ikarita y'isi amaraso yongeye kumeneka bwa kabiri mu gihumbi kimwe 945 Hitler rwicaga abayuda miliyoni 6 amaraso nanone azongera kumeneka ku ntambara yitwa Harimagedoni aricyo gihe cy'umubabaro ukomeye w'Abisirayeli mu gihe kingana n'imyaka 3 n'igice ibyo twarabisobanuye mahangaha twasobanuye abera uburyo bazagera mu ijuru tugaragaza indirimbo zizarimbirwa mu ijuru nakura zizaba ziriyo Imana Data wa twese n'umwana n'umwuka wera kurari y'abamarayika kurari y'abanyamahanga na korari y'Abisirayeli twarabisobanuye tubigaragaza muri Bibiliya ukuntu Bibiliya ibivuga neza rwose iki gitabo ushaka kumenya ibyiringiro byawe n'iherezo ry'isi ukashaka kumenya ubuyobe buri muri aya madini n'inyigisho bigisha zipfuye ugashaka kumenya ngo ni gute nabwiriza ubutumwa bwiza nanjye nkageza abantu kuri Yesu twari igitabo buri gitabo cyitwa ukuri nayijwe ni igitabo cyiza cyane gikwemo inyigisho zituma wumva ibyiringiro byawe ukamenya uburyo witwara muri isi n'ibintu byinza dukabimo biraza ukamenya ibya satani ukamenya ibizanwa n'ubutegetsi bidashobora kugira impact ku bugingo bwawe ariko bigatunga umubiri ukamenya n'ibizanwa n'amareta y'isi n'amadini bishobora kugira impact ku buzima bwawe bw'iteka ryose tavuga ubugingo buhoraho ariko mu wenda mu mubiri umeze neza kitabo kizagusobanura byinshi Imana iguhe umugisha tugaruke rero kuri Apostle Gitwaza Apotre Gitwaza hari video aherutse gusohora imira trendinga cyane hirya no hino ndashaka kugira ngo nyibereke muyikurikire namwe murebe munumve ibintu yavuze uyu aposo bigaragara ko afite undi wamutumye utari Yesu Kristo umwami w'abantu kuko ibyo avuga birabigaragaza icyo giterane cye tubabwiye aho akora avuga ku misozi irindwi iyo misozi irindwi ayivuga ariko mu buryo budahuza n'ubuhanuzi bw'itabo cy'ibyahishu ariko we yafashe imisozi yirengagiza imitwe irindwi yirengagiza abami barindwi kuko tubonye ko Imana yabivuze mu buryo butatu ni imitwe irindwi ni imisozi irindwi n'abami barindwi kugira ngo buri muntu abyumve neza none iyi imitwe irindwi ihindutse imisozi irindwi ikabami barindwi wajonjemo akantu kamwe ngo imisozi irindwi nibyo warakora seminar ngaruka mwaka mu kitene cyitwa Africa akerekana biriya bintu by'umubiri gusa akagaruramo akantu kamwe kitwa ngo niyobokamana niyobokamana naryo watega amatwi ubutumwa mu buravuga muri icyo giterane ukumva nta hantu bihurira niyobokamana koko ryanyaryo shuti bene data ni byiza ko umuntu akwigisha kwiteza imbere ugatera imbere mu ruhande rw'umubiri kuko iby'isi twese turabikeneye kandi dushobora kubitunga dukeneye kubitunga ngo tubeho mu ruhande rw'umubiri ariko iyo bigeze mu kintu cyitwa evangelization ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bwaba buvugwa gute ibyo abantu kwe kwigishwa ni ibihe hari gukora seminar ubabwira kwiteza imbere umuntu akabigisha gutera imbere niba uri umucuruzi ukuntu kwe gucuruza ugatera imbere niba uri umunyapolitiki ukuntu kwe gukora muri politike yawe neza muri leta ugakoramo neza niba uri umuntu ukora kwitangazamakuru runaka ukabikora neza ibyo twarabimenye kwitangazamakuru itangazamakuru ni rya satani pire
niyo mpamvu twebwe duharanira kugira ngo natwe ducishe mu butumwa bwiza ariko itangazamakuru ni na participa cyane mu kwamamaza ibikorwa byose bya Satani ndetse n'imvugo ya Satani ibintu byose by'iterambere rya Antikristo itangazamakuru ryabyamamaza cyane murebe ibibera ku itangazamakuru byose murebe abanyamakuru bari ku itangazamakuru mwumve ibyo barimo baravu mwumve niba bishobora gukiza ubuzima bw'abantu uretse no mu buryo bw'umuka no mu buryo bw'umubiri ahubwo ababigiyemo barapfa gusanga umuntu abaye hari igishushungwe agenda ari umuntu w'umugabo ariko itangazamakuru ryaramwangije mu mutwe so rero gitwaza ati hagara ku musozi twitangazamakuru ni byiza rero iyo semina nago tuyanze no kubyigisha abantu uburyo bwo kwiteza imbere ariko kubihuza n'ubuhanuzi bw'igitabo cy'ibyahisho ni irindi shyano Imana bibirivuze ngo umuntu wese uzongera ku magambo y'itabo cy'ubuhanuzi Imana izamwongeraho ibyago byanditswe muri iki gitabo kandi ntihagira umuntu ukura ku magambo y'itabo cy'ubuhanuzi Imana izamukura ku mugabane cya gito cy'ubugingo no ku mugabane wa rwa rurembo rwera byanditse muri iki gitabo ndashaka kubabwira gato rero no kubereka video muraze kuyikurikira yose muyirebe mwumva amagambo gitwaza yavuze ariko reka mvuge mu amwe mu byo yavuze yaravuze ngo abisilamu abahindi n'abahindu bazajya mu ijuru mu gihe bakurikije amategeko yose yabagengaga ntibayice aravuga ngo naho ubundi biragoye ko navuga ngo Yesu niwe nzira ukuri n'ubugingo ntawe uzajya kwa data atamujyanye ko kuri bo yabageza mu ijuru ngo ntibyakunda bivuga ngo rero mubo yatumwe kubwiriza ubutumwa bwiza ntabwo yemere kujya kubwiriza abahindi n'abahindu yemere kubwiriza abayisilamu kuko nabo bafite inzira izabageza mu ijuru nyuma bavuze ngo biraguye ko yavuga ngo Yesu ni inzira ukuri n'ubugingo ntawe uzajya kwa data atamujyanye kuri bo ubona ibishoboka ngahubwo bazacirwa urubanza ruhuje n'amategeko yabo bigishijwe abayisilamu abahindu n'abahindi bazajya mu ijuru igihe bakurikije amategeko yose yabagengaga ntibayice naho ubundi biragoye ko navuga ngo Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo ntawe uzajya kwa data atamujyanye ko iyo nzira bayicamo ngo bagere mu ijuru oya ahubwo bazacirwa urubanza n'amategeko yabo bemera ahubwo Imana mu cyamanza niyibizi aha rero nkahita avuga ngo rero turekere kuvuga ubutumwa bwiza niba uyu mugabo wumvikana ku isi kuko apostle gitwaza arumvwa n'umuntu abantu bakurikira ari benshi kandi bakumva ko ibyo avuze ari ukuri bitewe n'amafaranga afite bitewe n'icyubahiro afite hari nabo nagengana nawe akavuga ati nuko areshya n'igihagano byo ubona ari byiza cyane no kumwicara imbere ukamukurikira nabwo wumva ari byiza abo ni abantu ngenege nigane nabo babimbwira noneho n'umuntu wumvikana ku isi abantu bumva ibyo avuze bakumva ko ari ukuri none umuntu utegeka kwerekana ko Yesu atakiriwe nzira n'ukuri n'ubugingo wenyine akerekana ko hari izindi nzira zizageza abantu mu ijuru ubwo ni ukuvuga ngo twese tuvuga ubutumwa bwiza tuvuga kuri Yesu tukabwira abantu ko Yesu ari we nzira ukuri n'ubugingo tubihagarike rero tubyiborere nawe kandi nabyiborere gufata igitabo cyitwa Bibiliya kuko igitabo cyitwa Bibiliya cyuzuyemo Yesu kuva mu itangiriro kugera mu byahishu ni Yesu uvuga kandi niba tukemeye tukemera ibikirimo tukaba tunakigisha tugomba kwemera ko Yesu ari we nzira ukuri n'ubugingo nta wundi uzajya kwa data atari Yesu umujyanye noneho nawe abayisilamu nawe bahindu n'abahindi tukajya kubabwiriza ubutumwa bwiza tukababwira ko Yesu ari we nzira ukuri n'ubugingo none wowe ayisabikata agaragaje ko bidashoboka ko kuri bo Yesu yababera inzira ukuri n'ubugingo ahita agaragaza ko amategeko bigishijwe niba yakurikiza neza uko yakabaye ngo ariyo baza ariyo azabageza mu ijuru bivuga ngo rero duparike kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ababishopu mwemera gitwaza muparike kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mwemere ko amadini yose aba yarimo bazajya mu ijuru tubyemere kuko niba aba yarimo bazajya mu ijuru ubwo twavuga ko n'abapagani kwiriwa tubabwira Yesu ntacyo bimaze kuko ayo madini n'ubundi twe nitwemera ko bakijijwe kubera iki se twasobanukiye ikintu cyitwa idini idini ni iki izi nyigisho ziri kuri Aaron ku rwego ruhambaye ziriho nyinshi pastor mpaze ibirego
Dogiteri yarabivuze abatoteza gitorero na bakuru ba madini akabariwe bateranya itorero na leta ubundi dini ni mihango nuruhurane rw'amabwiriza abantu binjiramo bakayerema mu nzira yo gushaka imana ariko yari itorero ntabwo ari abantu bashaka imana kuko gushaka imana bisobanura kuraguza ahubwo ni imana ishaka abantu ikakwihishurira ubwayo nibyo bita christianisme niryo torero imana irakwihishurira ntabwo ari cyo twazanye yesu wubaza itegeko ryo gushaka yesu wazama ubuzima bwawe bwose utari wamugeraho ahubwo wowe uca bugufaka kwiyereka iryo ryo torero kwihishura noneho rero ikintu bita itorero ni iyerekwa umubumbe w'abantu bato beretswe na Kristo kugira ngo bakore umurimo hanze y'abisi ariko idini ryo ni uruhurirane rw'amategeko abantu buririraho kugira ngo bishakire imana musisi pasiteri yarabivuze abantu bari ku isi bagomba kwitonda kandi abantu ikibazo cy'abantu bari contented no kwibera mu madini ya uko buriya ni ubuzi ubona hari umugabo w'umukomunisiti witwaga Karl Marx yaravuze ngo kandi yavuze ukuri nubwo yari umufurimaso yaravuze ngo idini religio is the opium of the people ngo ni urumogi idini ni urumogi kuri rubanda mama Clarisse yarabivuze Bosco yarabivuze nanjye murambivuga buri munsi tugaragaza neza idini mujye gusoma ikigiriki abazi gusoma nimo mutanabizi muri abasomera mukora ubushakashatsi ubaza ngo idini bisobanura iki muri mu kinyarwanda idini bisobanura iki bisobanura inzira hanyuma unakora ubushakashatsi ngo ese itorero risobanura iki itorero mu rurimi rw'ikigiriki bisobanura iki cyangwa ryitwa ngo iki ryitwa ecclesia ariyo ivamo ijambo kiliziya Ecclesia noneho rero ugiye gusesengura ijambo ngo urirambure uridefinise rirambuke neza bisobanura iki Ecclesia Ecclesia bisobanura abantu bahamagawe bagakurwa mu moko mu miryango mu ndimi mu mahanga bose bakaza bakishyira hamwe noneho bagahabwa amabwiriza n'uwabahamagaye yarangiza akabatoranya baraza akanatoranya muri abo bahamagabo niyo mpamvu usomye mu byahishuwe ibice 17 umurongo wa 14 havuga ngo abantu bose bizeye umwana w'intama bakamukurikira bakemera umuhamagaro we ngo bagakiranuka bagatoranywa ngo bazanishe iyo nyamaswa ni ko watubwira hano byahishuwe 14 17 umurongo wa 14 hari ijambo rivuga ngo haravuze ngo bazarwanya umwana w'intama ariko umwana w'intama azabanesha ko ari umutware utwara abatware n'umwami w'abami kandi abari hamwe nawe bahamagawe batoranijwe bakiranutse nabo bazayinesha barahamagawe baratoranywa barangije barakiranuka Ecclesia rero n'abo bantu bahamagawe batoranywa mu bahamagawe bahita bahabwa icyerekezo cy'ibyo bagomba kubahiriza gukiranuka bahabwa n'igitabo kibayoboye abo bantu rero baba mu isi ariko sabisi baraca muri iyi si bigendera bafite amategeko abagenga n'aya ngaya noneho barakangurira abantu kwizera amategeko aya ngaya akaba ari azabageza mu ijuru so rero icyo ni cyo bisobanura Ecclesia itorero ni iki itorero ni indi itorero ni abantu bake cyangwa umubumbe tuzi ko hariho amatorero menshi hari itorero ry'igihugu hari itorero ry'intore ry'ababyinnyi uradutandukanyiriza hehe n'itorero ry'igihugu hano iwacu mu rwanda turarifite urubyiruko tukagira itorero ry'ababyinnyi ese amadini n'amatorero aho harimo iyo itandukaniro ngira nizi ko wenda bari kuvuga amadini gusa batongeyeho ngo amatorero itorero ritandukanye n'idini kuko itorero muri definition siyo n'ubugingo ruvuga ngo mu dini nk'idini rya isilamu idini rya judayisime idini rya hinduyisime idini rya buda idini rya zoroastrianisime ayo madini uko abisilamu ntihembera ko yesu ari we mutwe w'idini ryabo ababuda ntawemera ko yesu ari umutwe w'idini ryabo abajudayisime ntawemera ko yesu ari umutwe w'idini ryabo noneho abazoroastrianisime n'abahinduyisime ntibemera ko yesu ari umutwe w'idini ryabo aho watwerekaga yuko abantu bose bafite ibyo bitabo bafite ibi ibintu bashyizeho bidahuje n'ikijambo ry'Imana ivuga wabise amadini ni gute uhinduye ukaba ugaragaza ko atari amadini ahubwo ari itorero ntabwo mpinduye nuko abenshi biyita itorero ntibakore iby'itorero ahubwo ritegeka twize ku kintu cyitwa itorero n'amatorero dutandukanyirize amatorero n'itorero
Umubranamu kweho Branamu yavuga ko nta kindi yaba ari gukurikira. None ashaka kwerekana ko Branamu ari umuhuza w'Imana nabo. Bakavuga Yesu mu mubatizo ngo tuzabatiza mu izina rya Yesu, ariko bakavuga ati na Branamu nawe utamwemera ntushobora kubona ubugingo. Iyo utemera Yosefu Simifu urumu morumu, ntabwo avuga ngo Kristo niwe mutwe w'itorero ngo bakwemere. Ayo ni amatorero. Muni ni Adamu wa gatatu waje gusimbura Kristo nka Adamu wa kabiri. Adamu wa mbere ni uwo mu ngo bya Edeni. Uwo muni rero Adamu wa gatatu yise Adamu wa gatatu, avuga ko gucungurwa kubonerwa muri we, ariko akavuga Yesu. Iyo ni amatorero. Idini rero bisobanura inzira. Inzira imeze itese ni inzira abantu biciriye. Ndaza kugenda mbashyiraho utu video tubisobanura neza. Inzira abantu biciriye ibageza ku Mana, ariko amategeko yo muri iyo nzira abagenda akaba atandukanye n'amategeko Imana yashyizeho. Dusanga muri iki gitabo bose bakitwa ko bakijijwe, bari kujya mu ijuru, bemera Imana, barayubaha, ariko ukabona amabwiriza abagenga, ukabona amategeko bagenderaho atandukanye nayo dusanga muri kitabo cyitwa Bibiliya. Iyo ni inzira biciriye igaragaza ko bashaka Imana y'ukuri, ariko ibigaragaza ko atari y'ukuri ni amategeko abagenga. Icyo nicyo bita idini. Ndashaka kugira ngo mbasobanurire idini, ndashaka kubakora ikiganiro gisobanura idini n'itorero. Byatangiye bite, bitangirira he, bizasoza bite? Ariko ndashaka kubabwira ibintu 17 bigaragaza itorero, n'ibindi 17 bigaragaza idini. Itorero ni kontrere n'idini. Urasanga bisa nk'aho bigendana kuko byanatangiriye ahantu hamwe, ariko ibibaranga biratandukanye. Ni ibintu 17 munega amatwi. Ibintu 17 bigaragaza idini, ibintu 17 bigaragaza itorero. Ni ibihe rero? Ni ukuvuga ngo idini ryatangiriye mu ijuru, itorero naryo ritangirira mu ijuru. Se w'idini ni Satani, se w'itorero ni Imana. Idini ribitse ikinyoma, itorero ribitse ukuri. Idini rivuga ikinyoma, itorero rikavuga ukuri. Idini rirwanya ukuri, itorero rikarwanya ikinyoma. Idini rivuga ukuri kose kudakwiriye kuvugwa, itorero naryo riti ukuri kose ukwiriye kuvugwa. Idini rirwanirira ikinyoma, itorero rikarwanira ukuri. Idini rifite abantu barigize kandi barihagarariye hano mu isi, itorero naryo rikagira abantu barigize kandi barihagarariye mu isi. Idini ni igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi, itorero ni igiti cy'ubugingo. Idini rirwanya abantu bose bavuga ukuri, itorero naryo rikemera kurenganywa n'idini rizira ukuri. Idini ryifashisha ubwenge bw'isi mu kwamamaza ubutumwa bwiza, itorero ryifashisha ubwenge bw'ijuru mu kwamamaza ubutumwa bwiza bw'Imana. Idini rifite ubwibone no kwishyira hejuru, itorero ryicisha bugufi. Idini rivanga ukuri n'ikinyoma, itorero rikavuga ukuri konyine. Idini ni inzira ngari, itorero ni inzira ifunganye. Idini ni urupfu, itorero ni ubugingo. Idini ni inzira igana ikuzimu yo kurimbuka, itorero ni inzira igana mu ijuru y'ubugingo buhoraho. Ibi bintu 17 tubabwiye, ibi ngibi mbabwiye, ndashaka kugenda mbibasobanura byose muri Bibiliya tubibereka, murebe koko ibyo bintu ukuntu biranga idini, murenge n'ibiranga itorero, murebe n'ibiranga itorero. Bishobora kuba ari ubwa mbere wumvise ko idini ryatangiriye mu ijuru n'itorero rikaba ryaratangiriye mu ijuru. Tuzabikwereka neza uburyo idini ryatangiriye mu ijuru, tukwereka n'uko itorero ryatangiriye mu ijuru, tukwereka se w'idini, tukwereka na se w'itorero, tukwereka uburyo idini ribitse ikinyoma, itorero rikaba ribitse ukuri. Tukwereka uburyo idini rivuga ikinyoma, itorero rikavuga ukuri. Tukwereka uburyo idini rirwanya ukuri, itorero rikarwanya ikinyoma. Ibyo tuzabikwereka ku murongo muri Bibiliya tujye tubibereka. Murasanga amadini mubarizwamo ari ibyo bibaranga, yaba abapasiteri, ababishopu, abaposto. None mwibaze uyu aposto Gitwaza utegeka kuvuga ijambo rimeze bityo, agatinyuka kuvuga ngo ngo hari abantu bazajya mu ijuru badaciye kuri Yesu ngo bagendeye ku mategeko yabagengaga, kuvuga ngo afashe umubumbe w'amadini yose. Cya kindi twababwiraga ngo ubu hamaze kujyaho sisitemu imwe y'iyobokamana rihuza amadini ya gipagani n'amatorero cyangwa se amadini ya Gikristo, byose byemera Imana kandi bikemera ko byose abantu bagendera mu mategeko abagenga bazagera mu ijuru nk'uko Gitwaza yabivuze. Bene data,
shuti zo musaraba turi kujya ahantu hakomeye turi kujya ahantu habi abantu muri mu madini ya Gikristo ni mukanguke mutega amatwumva ubutumwa bwiza kuko abayobozi b'amadini bamaze kwihuza na leta zisi cyo ni cyambere icya kabiri abayobozi b'amadini ya Gikristo bamaze kwihuza n'amadini yose gipagani niyo mpamvu batemerewe kurwanya amadini ngenzi yabo bageze ku rwego bavuga yuko abandi bari mu yandi madini nabo bazajya mu ijuru bivuye ngo twigishe Yesu nabo bigisha amategeko abagenga abayisilamu bigishe Muhammadi ababuranamu bigishe Buranamu abadivantiste bigishe Ellen G. White abakatolike bavuga Bikira Maria mbega ibyo bintu byose birukusanye twerekane ko twese tuzajya mu ijuru ariko Bibiliya ivuga iki ku muntu wemera Bibiliya kandi uvuga ko nawe yamamaza ubutumwa bwiza nk'uyu aposto Gitwaza kandi ukunda kuyobora abapotere benshi bari mu Rwanda ababishop abaposto ba monseigneur ba archbishop n'abandi kuko nk'ubu muri iyi minsi ari mu Rwanda no mu mwaka washize yari yahuje abapasteri bose n'abapotere benshi ariko babwira ukuntu bakwiye gukorera Imana kugeza ku rwego rw'ukavuze ngo ntihakagire umuntu n'umwe uzanga kwite izina ryawe kandi uri papa wo mu mwuka uje umwita papa icyo nacyo ndaza kugikora icyo kiganiro nzacisha iyo video nawe muzayumva awa bishop bayoboye aya madini yose awa boss awa archbishop abo bapastor abo bose bafite amadini yabo kubita ibyaha bari bateranye arimo kubaha iyo semina ari kubigisha basobanurira kandi baramwumva baramwemera mwumva ibintu bahise bajyana none burera none nibatinyutse kuvuga ngo abayisilamu abahindi n'abahindu bazajya mu ijuru ngo niba bakurikije amategeko yabo yose bagengaga ntibayice agaragaza ko Yesu bigoye ko yasona kariwe nzira n'uko n'ubugingo kuri bo ngo ibyo byo ni byakunda ngahubwo bazacirwa urubanza rugendanye n'amategeko yabo bigishijwe urumva abo ba bishop yigishije yakoresheje conference kugira ngo abaganirize bajyanye iki ni ibiki bagiye kugisha abayoboke babo tuburiye abantu muri irya no hino bakundwa bene data ni mukanguke kubera ko amadini ya Gikristo abayobozi bamaze kwiyunga n'amadini ya gipagani kandi bamaze kujya muri system politique zisi kandi system politique zisi nazo zamaze kwihuza na system iyoboye isi ya Satani buri wese akwiriye kuba maso tukaba mu bayobozi bacu batuyoboye mu nzego za politiki batuye mu bihugu byacu tukabumvira nkuko biri bivuga ariko tukabumvira twitondera cyane ko bashobora kutuzana ibintu byaturimbuza ibyo batubwira bigira umumaro ubuzima bwacu kurya kwambara gutera imbere mu ruhande rw'umubiri ndetse no kwivuza naho tugomba kugira mu bwenge kaje ubundi mwara bibonye bya corona virus kuntu bashyize abantu imbaraga zo kwikingiza ku ngufu tutazi urura rukingo uko ruje tutazi bya corona tubona harimo n'ubwesikoro bwije ko ibya corona twarabibonye hari abaganga nabo babyivugiraga bavuga bati twebwe batubwira abantu ngo haza abantu barembye bapfa bakavuga ngo tuvuge ko ari corona yabishe kandi babeshya ibyo byose ni byo kwitondera tuzumvira abatuyobora mu bihugu byacu ariko nibigera kubiza bisopanya n'ijambo ry'Imana ntabwo tuzabyemera naho niba tubyemeye tugora tuvuga ngo haza bakarengane ngitoro mbere yuko biva mu isinga Imana izasuka umwuka wera ngo isuka imbaraga ngo abe wuvyutse kuzabaho reveye ngabantu ngo buzure imbaraga ngo bahamye Yesu ubundi ngo bicwe batotezwe ntabwo bizabaho mu gihe tutari guhamye Yesu uyu munsi tukemera ibije byose kubera ubwoba dufite ngo kugira ngo tutatotezwa ntuse tuzatotezwa ryari ushobora kusubiza igituma intumwa zatotejwe n'abaroma abaroma nibo batosheje intumwa ndashaka kubakorera ikiganiro gisobanura uko dukwiye gukorana na leta zacu tubamo zo mu bihugu n'uburyo tugomba kuzumvira ariko bihabanye bidahuje nuko twafata iyo bukamana ibyo twizeye ngo baze babiviore noneho tubure ubugingo niyo mpamvu tubabwira ngo tujyane mu mwijima ukomeye abantu benshi bagiye kwinjira ahantu batazashobora kwivana kandi bizabagora kwivana turaburira abantu bene data mudukurikiye mufate ibiganiro mu bisharinga abantu babyumve abatabyumva mubareke ariko wigumana ikiganiro ngo cyumve nyine urekiraho gisheringire n'abandi kugira ngo abantu bakanguke bave mu byo barimo ibi bihe turimo byabayeho mu gihe cy'abaroma amadini niyo yagize uruhare mu kurwanya no gutoteza abizera nyakuri n'uyu munsi nicyo gihe kigomba kugaruka
Imana ishaka ahaguruka abakozi nyabakozi niyo mpamvu mbyifuzo turi gusengera mu minsi 33 turimo dusengera iki cyifuzo cyo kuyanga Imana ahagurutse abahanuzi bazima abavuga butumwa bazima abigisha bazima abapaseri bazima abakuba amatoro bazi gaciro kitorero badaharanira ibyiza bwo baharanira kwitorero rya Kristo ryezwe niyo mpamvu turi gusenga Imana yeze umugeni wayo icyo ni cyifuzo cyakabye turi gusengera Imana yeze itorero uko Yesu agiye kugaruka itorero benshi bakabura ubugingo baravuze ngo bari gukorera Imana ngo barakije uko bigishwa inyigisho z'abantu n'amategeko y'abantu bituma biyanduza banduzwa n'ibyiza cyivuzo cya gatatu nuko turi gusenga Imana isuke umwuka wera isuke mwemu yera mu itorero abantu buzura imbaraga bongera bumva ijwi ry'Imana bagira iyerekwa ibijya kuza babe bamaze kubimenya mwuka wera ze adufashe muri uyu muhamagaro icyakana turi gusengera nuko Imana idukize ibirwara byatwiboheyeho abantu bafite indwara zitandukanye mu bihugu bitandukanye indwara bakomora ku badayimoni biwabo indwara bakomora mu marozi y'iwabo indwara bakomora mu marozi y'inshuti zabo z'abarozi ibirwara by'imyuka mibi ibirwara birimo kuza byo mu minsi imperuka bya diabete bya kanseri n'ibiki byose turi gusenga Imana ngo Imana ibohore abantu bayo kuko niba twarayimenye itubohore idukize indwara igukize cyo ni cyifuzo dufite mu minsi 33 turimo hano yo kwiriza ubusa icyifuzo cya gatano cyanyuma turi gusenga ngo Imana idukirize imiryango n'inshuti zacu bahabwa agakiza imiryango yacu abagore bacu abana bacu abagabo bacu ifamiye tuvukamo no mu miryango yagutse n'inshuti Imana ihagakiza ayo niyo masije turi gusenga kuko aho turi kwinjira harakomeye so rero ndashaka kubasomera uyu murongo iyi mirongo gitwaza yirengagije yarangiza akavuga ibintu nk'ibyo hakibi ni ibiki koko kubera icyo amadini akomeje kuyobya abantu kuki abapaseri bari mu madini barimo kwirengagiza ubutumwa bwiza bagashyigikira ibinyoma turashaka gukora ikiganiro kirebana n'ibintu bimaze kubera muri ADP ejo umuntu umupaseri wanditiye representant egare ezayinda yize yamwirukanye ndara mwandikira ngiye uri amupasira ramwemeye cyane yaba nawe yamenye gukura kaza tukamaze ubutumwa bwiza kuko yahamirije uri ya mugabo numva ndabyishimi mu gihe ari abakoze ikiganiro abitwa ngo ba potere yongwe n'abandi bavuga ngo yarengereye ngo kubera yuko ngo yatinyutse ngo kwandikira ngo representant egare representant egare ni umuntu nkawe keretse iyo garade yagezeho ariko mu gihe arimo gukora amakosa agomba no kwemera gukosorwa kuko afite amakosa menshi arimo arakora abona b'impamvu bamuvugiye nuko nabo bafite ayo magarade ayo matitire nayo atagize icyamaze ngaruke no kubirebana n'umugore wa Theogene Inzahuke uherutse kwinjira gatinyuka ejo bundi mwarabibonye bajya kwirimba ry'umugabo we akajya kuvugana n'ifoto iri kwirimba kwe agati kuvugana n'ifoto iri kwirimba madame Theogene uyu wahoze ari Inzahuke uherutse gupfa witahi bira ni uguterekera biriya ni uburyo bwo kubandwa bya bintu bya kera byacu mu Rwanda twakoragana za Burundi byo kujya kuvugana n'abazimu kandi cyari icyambabaje hari abitwa ngo ni aba bishop nahabonye umugabo witwa ngo ni Nyirindekwe Ernest asigaye yitwa ngo ni reverend ngo profeti iyi profeti nayo nayo ma reverend azabakuraho uwo yari ahari hari pasiteri Charire wo muri ADPR nawe wayoboye iyo gahunda kwirimbi Charire pasiteri wo muri ADPR Charis nawe wayoboye iyo gahunda umugore agagara imbere y'irimbi akarebana n'ifoto ati Sheri cya gikorwa dusigiye turagikomeje dukomeje gukora umurimo w'Imana narabibonye ndikanga bene data afunguza kampanye ngo yo gufasha ipfobyi n'abapfakazi ari kuvugana n'umuzimu reka mbyite umuzimu ngo kuvuga umuntu wapfuye aba yarapfuye yisome mu gitabo cyitwa umubwiriza reka mbasomere gitabo cy'umubwiriza ibice 9 mwibaze uyu muntu 9 umurongo wa 10 umubwiriza 9 umurongo wa 10 haravuze ngo umurimo wawe wose werekeje amaboko yawe umurimo wawe wose werekeje amaboko yawe ukorane umwete kuko ikuzimu aho uzajya nta mirimo nta n'imigambi uzahabona haba no kumenya cyangwa ubwenge none se
niba ikuzimu aho tuzajya nta mirimo nta migambi haba no kumenya cyangwa ubwenge. Uyu muntu witahiye yarapfuye baramushyinga bagiye ku gituro cye. Madamu Théogène Nzauki sha kumuvuga mu izina reka mwihorere, ariko byaratubabaje cyane bihagarariwe n'abapasiro muri ADEPR. Wa mwuka w'umukiza gatulika wo guhamagara ibintu by'abazimu byo guterekera bamaze kwinjira muri ADEPR barahagararira abantu bajya ku bituro bakajya kuvugana n'amafoto y'abapfuye bageze naho batangiza kampanye kubikumarimbi kumarimbi bari kuvugana n'abantu bapfuye. Gira iyo indikanga w'umugore agara kwirimbi agatinyuka akavuga ngo sheri aryoba ngo sheri umuntu wapfuye usheri ubyaba indi wasize wa muri munsi giye ngo ndawukomeje ukandi ngo dukomeje kukora neza birababaje kandi biteye n'ubwoba. Message ku mugore wa Pastor Théogène Nzauki witahi we gukomeza gushokwa nabo bayobozi b'amadini uramenye bigushoka kabiri uramenye wikuruka ku mafaranga menshi ngo n'amafaranga menshi mu buryo bwo gushaka guterekera no guhamagara imizimu ukajya uterwa n'umuzimu uje mu ishusho y'umugabo wawe kandi atari umugabo wawe waje kuko ibyo wagiyemo wameze nk'uri kugenda ucirira abazimu. Rero aho ushobora kuzajiduka hari umuzimu usigaye ugusanga akaza kuvugana nawe kandi akaza mu ishusho y'umugabo wawe Pastor Théogène. Ibintu tubivuga nimukababare kuko muri gukora ibintu bitari byo kandi ejo ugatangira kuhamuka ugatangira kugira ubwoba ati musengere ati none usigaye mbona umuntu uza gutya na gutya niba kuko ibi bintu birimo nyakubibamo ubifitemo intego kuko mugabo yajyagaruka akakuvugisha aho ntabwo uzagira ubwoba. Ariko niba uri kubikora kubwo kugushuka kw'abapaseri nabonye abapaseri bo bakuyobora ndetse n'abandi bantu batandukanye umunsi watangiye guterwa n'uwo muzimu uzahahamuka uzagira ubwoba kandi ntabwo ari umugabo wawe uzabugarutse ahubwo ni abadayimoni bazambarisha umugabo wawe bakaza kuvugisha kuko uhora kwirimbi kugeza n'ubwo ujya gutangiza umushinga ngo wo gufasha abakene n'abaki aho ngaho kwirimba. Uramenye garukiraho ngaho bene data mugarukiraho amafaranga ni mabi ashobora kukutuma ugera kure cyane aho utatekerezaga. Ibi rero turabivuga dushingiye ku cyo Bibiliya ivuga. Pawulo yabwiye Timoteyo mu bice bine mu rwandiko rwa kabiri umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa kane yavuze ngo ndagutongera mu maso y'Imana no mu ya Kristo Yesu uzacira witeka abazima n'abapfuye ubwo azabonekaje kwima ingoma ye. Aravuga ngo ubwirize abantu ijambo ry'Imana mu gihe kigukwire kitagukwiriye uhane uteshe uhugure wigishe ufite kwihangana kose. Rero ubu twagize muri uyu mwanya guhana gutesha guhugura no kwigisha turi gutesha ibintu muri kujyamo bitari byo. Ibi tubivuze tubabaye bitumye mpita mbivugira muri iki kiganiro nzi ko ndi gukora ikiganiro cyabyo ariko mbivugiye muri iki kiganiro umuntu wese namenye yamuhamagaye. Madamu Théogène Pastor Nzauki garukiraho ngaho niba ushaka abantu baguha inkunga zisabe baguha inkunga ugiye gukora umurimo w'Imana ufasha abantu ariko reka gusubira ku gituro cy'umugabo wawe ngo ujye uvugisha ifoto kuko uri kwikurura ibibazo bikomeye cyane. Uramenye rekeraho ngaho reka dusobikira aha ngaha dukora ikindi kiganiro ko turashaka gukora kigano kirebana na biriya bintu 17 bigize itorero byatangiye rite nyiraryo ninde nibikiba muri iryo torero idini ryatangiye rite nyiraryo ninde nibikiba muri iryo dini kugira ngo abantu basobanukirwe urasanga aho wicaye ibyo bintu bihari ushobora gusanga ari iby'itorero n'usanga ibyo bintu by'itorero tuvuze biri ahuri uhagume ariko n'usanga ibyo iby'idini ari byo bihari uramenye isohokamo kugira ngo Mwuka w'Imana abashe kukoresha iki ibyo butware. Nashaka kubasomera amagambo yo kugira ngo nkore conclusion kubirebana na Gitwaza inyigisho yigishije abwira abantu ko abisilamu abahindi n'abahindu bazajya mu ijuru mu gihe bakurikije amategeko yabo bigishijwe uko yakabaye ariko wakaba bivuga gutyo nyamara avuga akagaruka akabwira abantu ayoboye ngo Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo ukibaza abayisilamu ngo tubihorere tujye tubabwira ati mukomeze urugendo rwose muzajya mu ijuru. Ubutumwa bwiza
bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka igice cya 24 umurongo wa 44. Twumve ni iki kivugwamo abantu dusobanukirwe, niba koko twembera ko Bibiliya ariyo nzira tunyuramo ibyitubwira kabyo dukurikiza. Haravuze ngo maze arababwira ati aya ni amagambo nababwiraga nyiri kumwe namwe, yuko ibyanditswe kuri byo, yuko ibyanditswe kuri je byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora, maze abungura ubwenge wasobanukirwa n'ibyanditswe. Ati niko byanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu, kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye. Ngo kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye. Aravuga ngo nimwe bagabo b'ibyo. Ubwo gitwaza n'agakiri umugabo guhamya ibi ngibi, nibavuze ko abayisilamu n'abahindi n'abahindu bose bazajya mu ijuru batagendeye kuri Yesu, ubwo n'agakiri umugabo guhamya ibi ngibi by'uko Yesu ari we nzira, ukuri n'ubugingo, kandi kuko yanabigaragaje. Yesu aravuze ati mugende. None wasoma ibyakozwe n'intumwa, byakozwe n'intumwa igice cya 4, ni Petero none wabivuze intumwa ya Yesu. Abadivantise abakatolike bakunda kuvuga ko ariwe papa wa mbere. Umurongo wa 11:12, byakozwe n'intumwa 4:11-12. Haravuze ngo Yesu niwe buye ryahinyuwe namwe abubatse kandi ryahindutse rikomeza imfuruka. 12, kandi nta wundi agakiza kabonerwamo kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo keretse izina rya Yesu. Danyeli yari yarabyeretswe mu bice 2 umurongo wa 34 kumanuka hasi, ko Yesu ari we wenyine uzaba yabonye ari ibuye rimanuka ridafite ahantu riturutse ngo rirangije ryikubita ku gishushanyo cyangwa kigizwe n'ubutegetsi bune, Babuloni, Amedina Vesi, Ubugiriki ndetse na Roma. Abona Yesu avutse ku ngoma y'ubwami bw'Abaroma ngo uko niwe ryaraje ryikubita ku birenge, ibirenge bwa rugami bw'Abaroma, ngabona rihindutse umusozi rirangije isi yose. Nta wundi agakiza kabonerwamo kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye kwizera keretse izina rya Yesu. None yirengagisha amagambo nk'aya agaragaje ayandi madini ko bashobora kuzajya mu ijuru bagendeye ku mategeko ngo yabo bahawe uko yakabaye. Iri jambo araryirengaje kandi ibyo yirwa yigisha ibyo abwira abantu. Ubwo rero naparike kuvuga Yesu, ahubwo avuga ubundi butumwa budahuye na Yesu. Iki ni cya kintu cyitwa ekiminizimu, ubumwe bw'amadini, ubwiyunge, kwiyunga kw'amadini yaba aya gikristo yaba aya gipagani yose yamaze kwibumbira hamwe. Umudive niwo ngaruka nkamukunda cyane akavuga ngo banyoye inzoga z'Ababuloni. Izo nyigisho ni inzoga z'Ababuloni kuko biriya bivuga ko ari inzoga z'Ababuloni. Usibye ko n'umudive nawe yagezeho ngaho narayoba kandi nawe ibyo ngibyo avuga nabyo n'izindi nzoga yanyoye. Niyo mpamvu dukwiye kuva mu myizere yose y'amadini twabayemo tukareba imyizere ya Bibiliya kabare dukurikiza yonyine. Naho amadini yo buri wese yagiye arishinga afite indi myizerere ye n'inyungu akeneye ku bantu, niyo mpamvu tutumvikana kuri ibyo bintu. So rero Imana ibaha umugisha shoti yanjye, ndatanga message nyiha abantu bose bava ko bayoboye amatorero, ndatanga message nyiha Apostle Gitwaza niba bishoboka ko yanyumva, niba bishobora azamuhe iyi link ayumve. Message ntanga ni iyi rero, nuko niba koko uvuga ko wahamagawe n'Imana ukabarize Yesu ukamubyemera ko ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, hamya Yesu ujye mu bayisilamu, ujye mu bahindu, ujye mu bahindi, ujye muri mu bajudayisi, ujye mu bahindusi, ujye mu budiste, hose winjireyo ubabwire Yesu kuko niwe wenyine ni ryo zina twahawe dukure gukirizwamo. Naho ubundi bitabaye ibyo ukaba uvuga ubutumwa bumeze gutya akaba ari nabyo wakiriye, Imana izakubaza abantu bose uri muri ayobye. Umurongo wa nyuma sorejeho n'ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana bice 3 umurongo wa 35:36, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana umurongo wa 35:36. Haravuze ngo se
se akunda umwana we kandi yamweguriye byose. Uwizera uwo mwana ababonye ubugingo buhoraho, ariko utumvira uwo mwana ntazabona ubugingo, ahubwo umujinya w'Imana uguma kuri we. Uwo mwana ninde? Ni Yesu. Uwizera uwo mwana abonye ubugingo buhoraho, ababonye ubugingo buhoraho, ariko utumvira uwo mwana ntazabona ubugingo, ahubwo umujinya w'Imana uba kuri we. Ubutumwa dukwiriye kwamamaza tukabwira abantu ni uko bakwiye kwizera uwo mwana kugira ngo babone ubugingo buhoraho. Abatamwizera biratubwiye ngo bamaze gucirwa iteka, nta bugingo buhoraho bafite. Imana ihagurutse abakozi bajye kuvuga ubutumwa bwiza, bahamye Yesu bamuvuge. Twarababwiye ngo ubutumwa Imana yahaye itorero rikwiye kuvuga mu isi ni ibintu bitanu bikomeye. Ni ukuvuga kuvuka kwa Yesu, kabiri gupfa kwa Yesu, gatatu kuzuka kwa Yesu, kane kugaruka kwa Yesu, gatanu ubugingo buhoraho n'urubanza rw'iteka kubanze kwizera uwo mwana. Niba tuvuga ibiri inyuma y'ibyo, turi kuyobya abantu, twarayobye, twarayobeje, natwe turagaruka turayobyikwa, tuzarimbuka. Vuga rero Yesu ubwira abantu ko batamwizera bazarimbuka, abamwizera bakaba bafite ubugingo buhoraho. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa, uri Imana ikiranuka, uri Data wa twese mwiza. Turagushimira kuko warubanye natwe mu kiganiro. Kangura abantu bawe, kangura abantu bumva ubutumwa, kangura abantu basobanukirwe kugira ngo bashe kumenya ubutumwa bwiza icyaricyo. Hagurutse abakozi nyabakozi, barangurure babwirize ubutumwa bwiza abantu bakwizere, kuko ari wowe Mana yonyine. Hagurutse abahanuzi, hagurutse abavuga ubutumwa, hagurutse abigisha, hagurutse abantu bafite umuhamagaro, biyemeje gupfira ubwami bw'Imana, bahamye ijambo ryawe. Abantu bakizwe muri iyi minsi y'imperuka, imbaraga zawe zikorane nabo, imirimo n'ibitangaza bikoreke, uherekeze ijambo ryawe, abantu babohoke, abantu bakire imbaraga z'umwijima zababuke. Urakoze Yesu, turagushimiye rero. Ngaho bana na buri wese cyo kibi cyangwa mu izina rya Yesu n'utubyamaje twizeye, amen. Imana ibahe umugisha cyane, tubarakiye gukomeza kubana natwe, kurikira ibindi biganiro byose bitambuka kuri Iron TV. Shalom, shalom, shalom. Tuzahora